وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته muvandimwe arabaza ku muyisilamu ugiye gusaba mu batara abayisilamu mu byo asabisha akitwazamo n'inzoga alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd uwisilamu bwaziririje inzoga buziziririza kuzinywa buziziririza kuzisengera buziziririza kuziranga buziziririza kuzenga buziziririza no kuziranga bunaziririza no kurya umutungo waturutse mu nzoga bunaziririza no kuzitwerera no kuzitanga n'ibindi byose bigendanye n'inzoga byose ni haramu muri Islamu kandi ntago uyu muziro ari umuziro w'umwisilamu gusa kuko amategeko y'uwisilamu ni umuziro ku bantu bose ariko iyo umuntu ataraba umwisilamu andi mategeko aba ayo ayakandagiye biba byoroshye kurusha kuba ayakandagira umwisilamu ariko nta tegeko rya kisilamu ry'umwihariko ku bayisilamu gusa ahubwo yose aba ari rusange ku bayisilamu n'abataraba isilamu hanyuma ariko utari umuyisilamu ntago abazwa impamvu atubahirije ayo ngayo kubera ko irikomeye ryo kuba umuyisilamu kuba umuyisilamu batari yaryuzuza ariko ku muyisilamu mu mikorere n'imikoranire ye n'undi utari umuyisilamu abasabwa anategetswe kuzuza no kubahiriza amategeko n'amabwiriza agenga umuyisilamu cyangwa se igihe hari kigiye kumuvaho kijya kutari umuyisilamu kigomba kuba cyubahirije amategeko n'umurongo w'abayisilamu iyo ibyo ngibyo bituzuye uyu nguyu aba akoze icyaha gikomeye ntumwe imana sallallahu alayhi wasallama kumwihariko w'inzoga yagaragaje ko abo bantu bose bavumwe harimo n'uwo utwerera abantu inzoga nawe aba yaravumwe bityo icyo abasaba asabwa ni ukwicuza ku mana no kwiyegereza imana no gusaba imana imbabazi no kumva ko uwamugiriye inama uwo ngo yamushakiraga ibyiza atari intandaro y'ikibi cyamubaho cyangwa se n'ibindi naho intandaro y'ikibi cyamubaho ni icyo gikorwa kibi aba yakoze kandi akagikora yabwiwe ko ari kibi cyangwa se azi neza ko ari icyaha ariko akitwaza ibisobanuro bidafite aho bishingiye habe na mba haba ari mu bwenge bwuzuye cyangwa se mu idini kuvuga ngo iki ni kibi kuri njye kuri we si kibi iyo ikintu ari kibi kiba ari kibi kuri bose ariko amahitamo y'umuntu niyo ashobora rimwe na rimwe kurenga umurongo ariko wa wundi uzi neza ububi bw'ikintu ntabwo ashobora kugiha mugenzi we ngo avuge ngo kuri njye niho kibi kuri uyu nguyu si kibi keretse aramutse ari ibijyanye n'uburwayi n'ibindi ariko yari amategeko y'idini agambiriye kugandukira imana ayo ngayo abantu bose imbere y'imana barangana no kuyubahiriza ni ngombwa wa wundi wayamenye niwe ugomba kuba indorerwamo nziza yo kugira ngo abatarayamenya abashe kuyamenya kandi yubahishe n'idini ye anahagarare ku idini ye kandi banabimwubahire abamubonye bose bamwubahire ko ahagaze ku idini ye kandi kuyubaha idini ye naho iyo wisuzuguje ugasuzuguza idini yawe ahangaha uba wiciririkishije cyane kandi uba witeje ikibazo yewe n'imbere y'abakubona bakubonamo umuntu uciriritse cyane iyo ukandagira idini yawe kugira ngo ubashimishe iyo ukandagira idini kugira ngo ushimishe abantu abo bantu ushaka gushimisha burya bakubona bakurebera mu ndorerwamo y'agasuzuguro cyane niyo bicaye mu byiciro byabo barakunenga bakavuga baturiya nta busilamu bwe uriya nta bunyangamugayo bwe uriya ntiyubaha idini ye bityo ukagaragara nk'umuntu usuzuguritse mu gihe weho watekerezaga ko urimo kubaka izina no kubereka ko uri umuntu uzi gusabana no kubana kandi udakomeza ibintu ariko nyamara si ugukomeza ibintu ahubwo ni ukubahiriza umurongo wahagazeho waba wumva utawuhagazeho ugahitamo kuwuvamo ariko ntuwujyemo uwukandagira kubera ko ibyo bigusuzuguza mu idini yawe bikagusuzuguza mu isi yawe bikanagusuzuguza mu muryango wawe bikanakura n'umugisha mu byawe no mu bawe wallahu a'lam.